Nico gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata bombi bakaba umuntu umwe. Iki canditswe dusanga mu itangiriro ibice 2:24 kirerekana neza ko umugambi w'Imana ku rugo ari uko abashakanye babana akaramata. Ibi bikaba bitandukanye n'ibyo tubona muri iyi minsi aho hagaragara ugutandukana kw'abashakanye nyuma y'igihe kanaka. Ibi bikaba biri no mu bo twita abakristo. Ese Bibiliya yaba yemera divorce cyangwa se gutandukana kw'abashakanye? Ni izihe mpamvu Bibiliya yaba yemera kw'abashakanye batandukana? Iyi ni Kwetu Talanta TV mu ijwi rya Claude Mbana. Dutangiriye mu isezerano rya kera, hari impamvu Bibiliya yerekana zituma umuntu ashobora gutandukana n'uwo bashakanye cyangwa ibyo twita divorce mu rurimi rw'Igifaransa. Reka turebe mu gutegeka kwa kabiri ibice 24 kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa kane. Umuntu narongora umugeni maze ntamukundwa kaze kuko ari igiteye isoni yamubonyeho, amwandikire urwandiko rwo kumusenda arumuhe amwirukane mu nzu ye. Namara kuva mu nzu ye yemererwa kugenda agacurwa n'undi. Kandi umugabo wamucuye nareka kumukundwa kaza akamwandikira urwandiko rwo kumusenda karumuha akamwirukana mu nzu ye cyangwa uwo mugabo wamucuye napfa, umugabo we wa mbere wabanje kumwirukana ntazamucure amaze kononekara, kuko ibyo byaba ari ikizira imbere y'Uwiteka. Igihe cya Mose biragaragara ko umuntu yashobora gutandukana n'uwo bashakanye bitavuye mu busambanyi gusa, ariko bivuye no ku zindi mpamvu nk'uko iki gice tumaze gusoma kibigaragaza. Bikaba byasabaga gusa kumwandikira urwandiko, ariko ibyo bikaba biri mu isezerano rya kera, aho bigaragara ko abantu bari basa n'abafite ubwigenge bwinshi kurusha ubu, kuko umuntu yashoboraga gutandukana n'uwo bashakanye biturutse ku zindi mpamvu zitari ubusambanyi. Ariko Yesu mu isezerano risha akaba yarerekanye ko ibyo byabaye kubera kwinangira kw'imitima yabo, ntabwo bwari ubushake bw'Imana. Mu isezerano risha Yesu amaze kuza ku isi nk'uko tubisanga muri Matayo ibice 5 kuva ku murongo 31 kugera 32, kandi byaravuzwe ngo uzasenda umugore we amuhe urwandiko rwo kumusenda. Ariko jyeho ndababwira yuko umuntu wese usenda umugore we atamuhora gusambana aba muteye gusambana, kandi uzacura uwasenzwe azaba asambanye. A Yesu yerekana ko umugore batandukanye n'uwo bashakanye aho ubusambanyi atemerewe gushakwa n'undi mugabo, ibitandukanye n'igihe cya Mose aho wahukanye yashoboraga gushakwa n'undi mugabo mu isezerano risha. Mu isezerano risha impamvu zigaragara cyane zatuma umuntu atandukana n'uwo bashakanye ni igihe yaguye mu busambanyi cyangwa se yaciye inyuma uwo bashakanye. Ubutumwa bwiza bwa Matayo igice cya 19 kuva ku murongo wa 7 kugera ku 9. Baramubaza bati, niba ari uko niki cyatumye Mose ategeka ko umugabo aha umugore we urwandiko rwo kumusenda abone uko yamwirukana? Arabasubiza ati, Mose yabemereye gusenda abagore banyu kuko imitima yanyu inangiye, ariko uhereye mbere hose ntibyari bimeze bityo. Ariko ndababwira yuko umuntu wese uzasenda umugore we atamuhora gusambana akarongora undi azaba asambanye, kandi ucura uwasenzwe nawe aba asambanye. Bikaba byerekana ko ibyari byanditswe mu gutegeka kwa kabiri bitari ubushake bw'Imana. Si uko Yesu avuga ngo umuntu ashobora kwirukana umugore we amuhoye ubusambanyi bivuga ko adashobora kumubabarira. Harabitwaza iki canditswe kugira ngo batandukane n'abo bashakanye, ariko umuntu ashobora kubabarira uwo bashakanye nubwo aba yaguye muri ico caha
kuko urebye abagore benshi muri Afrika nibyo babayemo. Niba ibi utabyumva neza, ureba aho mu baturanyi bawe urasanga umugore umugabo wiwe yamuciye inyuma akabyara n'abandi bana hanze, akabazana uwo mugore akabarera akanababarira umugabo wiwe, urugo rwabo rugakomeza. Kuko ukurikije uko Bibiliya ivuga, umugore cyangwa umugabo bose bafite uburenganzira bwo gukora divorce mu gihe umwe muri bo akoze icyaha cy'ubusambanyi. Nubwo bimeze bityo, umuntu akaba atemerewe gushaka cyangwa gushakwa n'undi kugeza ubwo uwo bari barashakanye yitabye Imana. Ni kuki abagore bababarira kuruta abagabo igihe umugabo aciye inyuma umugore wiwe? Nuko mu bushakashatsi bwakoze bwerekana ko umugore afite urukundo rwinshi no kwihangana kurusha umugabo. Uzasanga umugabo n'umugore bamaze imyaka 30 bubakanye, umugore agikunda umugabo we, ariko umugabo araho gusa kubera ko ari mu rugo. Kenshi iyo umugore agiye gutandukana n'uwo bashakanye, gusanga atekereza ku bana biwe, agatekereza uburyo abo bana bazajya kuregwa n'undi mugore. Ariko kenshi ubushakashatsi bwerekana ko abagabo iyo bagiye gukora divorce cyangwa se gutandukana n'abo bashakanye, kenshi badatekereza kuri kazoza k'abana. Nubwo bimeze bityo, ntabwo ari ukuvuga ko abagabo bose badakunda abana babo cyangwa se badashobora kwihangana mu gihe abagore babo babaciye inyuma. Ikindi ni uko mu gihe babariye uwo mwashakanye waguye mu cyacu ubusambanyi, ubwirizwa kwita ku buzima bw'uwaguciye inyuma no ku magara yiwe, ukamenya uko yifashe kugira ngo ntagutere indwara zidakira zikabahitana mwembi, abana banyu bagasigara ari imfubyi. Indi mpamvu Bibiliya yemerera umuntu kwahukana tuyisanga mu Bikorinto ba mbere igice cya 7 kuva ku murongo w'icumi kugera ku wa 16. Abamaze kurongorana ndabategeka, nyamara si njye ahubwo ni umwami wacu. Umugore ye kwahukana n'umugabo we, ariko niba yahukanye abe igishubaziko cyangwa yiyunge n'umugabo we, kandi umugabo ye gusenda umugore we. Ariko abandi bo nije ubabwira si umwami wacu. Mwene data, niba afite umugore utizera kandi uwo mugore agakunda kugumana nawe ye kumusenda, kandi umugore ufite umugabo utizera nawe agakunda kugumana nawe ye kwahukana n'umugabo we. Kuko umugabo utizera yezwa kuko umugore we, kandi umugore utizera yezwa ku bwa mwene data uwo. Iyo bitameze bityo, abana banyu baba bahumanye, ariko none dore nabera. Icyakora wa wundi utizera niba ashaka gutana atane, mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore ntaba agihambiriwe iyo bimeze bityo, kuko Imana yaduhamagariye amahoro. Wa mugore we, ubwirwa niki yuko utazakiza umugabo wawe? Na wa mugabo we, ubwirwa niki yuko utazakiza umugore wawe? Muri iki cyanditswe, aha ni igihe abantu baba barashakanye batarakizwa, hanyuma umwe muri bo akaza gukizwa. Hari abakristo bamwe baba batekereza ko bahita batandukana n'uwo bashakanye mu gihe umwe muri bo akijijwe uwundi atarakizwa. Ariko ibyo Paulo yanditse muri iki gice avuga ko igihe uwo atarakizwa agishatse kugumana n'uwo bashakanye, nta mpamvu yo gutandukana nawe. Ariko mu gihe uwo atarakira agakiza, ahisemo kugenda kuko atihanganira nyizerere y'uwo bashakanye, aho muna mahoro. Ariko wakijijwe si ugomba kugenda, kuko igihe agiye bifatwa nk'ukwahukana. Izindi mpamvu zatuma umuntu atandukana n'uwo bashakanye zitagaragara neza muri Bibiliya, zanditswe na bamwe mu bahanga ba Bibiliya, ni igihe uwo mwashakanye yinjiye mu gusenga ibigirwamana yarangiza akagusaba gukorana amasezerano na Satani. Muri icyo gihe uwo mwashakanye ahisemo kukureka kuko wanze gukorera amasezerano, uba widegembya. Indi mpamvu ni igihe uba uri mu rugo ufite abana batari bake, hanyuma umugore agatwita uwo bashakanye akamusaba gukuramwo iyo nda kubwo impamvu zo gutinya ubuzima, waramuka ubyanze uwo mwashakanye agahitamo kukureka, muri icyo gihe divorce cyangwa se gutandukana ntabwo biba biturutse kuri wowe.
n'impamvu n'igihe haba harabaye ikinyoma gikabije. Aha urugero rutangwa n'abo bantu ni mu gihe umukobwa abazi neza ko wenda atazabyara kuko baba baramukuyemo umura kubera urwayi cyangwa izindi mpamvu. Noneho bakiri muri fiancée akumva ko umuhungu afite kubyara abana benshi cyangwa se akunda abana, hanyuma agaceceka ntabivuge ko atazashobora kubyara. Hanyuma bageze mu rugo bagategereza kubona urubyaro ariko ntibikunde. Hanyuma baje ku bitaro abaganga bakavuga ko umugore afite ikibazo atazigera abyara. Inimpamvu ni igihe umugore ashatswe hanyuma agasanga ari umugore wa kabiri atarigeze abimenya. Muri ico gihe abafite uburenganzira bwo gutandukana n'uwo bashakanye. Iyi ni Kwetu Talanta TV, mwari kumwe na Claude Mbana.